reka twongere tubashimire mwese abakomeje kudutega amatwi, reka twongere tugaruke, twongere twakira ibibazo kandi n'umutumirwa wacu nyine akomeze abisubiza. Nanjye ndagira ngo nunganire, murakoze cyane. Nanjye ndagira ngo nunganire igitekerezo tuvuye gutanga ikibazo haruguru. Urebye ikibazo kihari iwacu, kurya baza baca umugani ngo yakitse ntawe utagikora mu nda. Bamwe baravuga ngo intambara iterwa n'abariya baturuka mu bihugu duturanye, bariya ducanye izanzo nyine, ngo bava mu Burundi abandi ngo mu Rwanda. Abandi zo twumva ukumva ngo biterwa ngo hari ababifitemo uruhare, bakavuga ati bamwe bariya bo muri RCD ngo bafite inyungu zabo bakorera, nicyo gitera intambara. Abandi ngo ngo biterwa ngo na bamwe mu basirikare, ngo nicyo gituma intambara itarangira hariya ahantu iwacu. Kiyaje kuba bitari izo ngizo, intambara yari kurangira. None nkawe waba ufite inararibonye ugize iminsi muri leta, utubwire ese ko intambara igize igihe kandi itahaye irangira, koko hariho bamwe bacu bashobora kuba bafite ubwo bushake kugira ngo intambara ikomeze ibere hari iwacu kubera inyungu zabo, cyangwa se wowe ubona umuzi cyane cyane utuma intambara ikomeza kubera hariya, mwebwe mubona ari uwuhe? Murakoze cyane bwana Minisita Mire. Ku giti cyanje sindakubona amaso ku yandi, ariko mu mari code zawe, declaration zawe, nzanumva ndagukunda, reka mbivuge muri ubwo buryo. Ariko ndabaza ikibazo kimwe kirimo anabe, ibibazo bibera iwacu imurenge bigize mu myaka 2 bifatiwa gatatu abantu bapfuye bingana kuri. Ese nkamwe inararibonye mwabaye muri politike n'ubu muzirimo, ese murabona ko kiriya kibazo kiva he? Ko twumva muri declaration zanyu mukunda kuvuga ko leta ibigizemo imbaraga yagikemura. Nimba leta mubona ko ifitemo yagizemo intege nke zo gukemura kiriya kibazo, kandi rimwe na rimwe tukaba twonavuga ko twibwira ko ushobora kuba ari ibibazo biterwa na leta. Niba koko leta namwe mwemeza ko leta ibifitemo intege nke, bene wacu bari muri leta ko barayikora mwiki? Murakoze. Mbabarire, hari igisubizo kimwe ntashubije kandi agira ngo ni cyayo, na kandi navuze umwanya muremure nsanga ntakanze ku kantu ko kohereza audio yaje nyuma sinayibona. Yo nadabu wewe uvuze ubajije utese Kinshasa hari abantu bazaba ntabaza bakorera ubwoko. Reka misubiremo, iyo sinza nshinja bene wacu Kinshasa ngo nyana kaje yakoze gutya, kuko ndi hamwe nabo twagerageje kuvuga ngo se abogira gutya tugafata ikaramu tukandika ngo bogira gutya, tukiga umunsi ukarangira tugasanga ari igiheka, tugafata ikindi babogira gutya, turiga iminsi 5 turashira tuzabona solution, kandi twabihereye kuva kera guhera muri 2016 ibyo kwako tuzigana. Donc sinore gundi muntu ngo niwe ngo yananiwe ko nanje zananiranye hamwe nabo. Habaye hari ubundi dayere muri bari abatari Kinshasa cyangwa tutari kumwe hano akaba afite solution, ashira ukuboko hejuru twe tumukurikire. Icyo mpamya nuko jewe umuntu ufite solution yari iwacu ndamukurikira, simurwanya, ndamukurikira rwose. Uko no umuntu weshinja gusa jewe numwe ni Felix Tshisekedi wenyine president, ni ufite solution, niwe wo kwandika yanditse agasinye gukintu cyo gucyashoba parce que ni ufite tegeko uko. Kandi hari nizo twamupropose twamubwira ngo dole solution kuba ngo ari wacu hakira mere gutya nibingibi yaranwe kubikora. Rero mwanya Kinshasa ese nshinga abanyamurenge ngo nibo bananiwe gukora ikibazo ko nzira bo kibarenze, ariko nshinja ni president Tshisekedi wenyine ni ufite solution kandi kweza none tarayikoresha. Natansubize bagaza ndagira ngo Frank, ariko ndagishubije icyo kibazo ndasa n'uwagishubije mu bwo nasubizaga Yonadabu, nasubizaga n'abandi nabashubije icyo kibazo ndasa n'uwagishubijemo. Oya, hari ibintu baza bita rumeur.
rumere ni amakuru yo gukeka usanga ngo niko ntabwo uva mugani wa frere je ndi umunyofrere niko rumere ni ibintu abantu wala bidafite utamenya naho bivuye bizira source credible bizira ukabona ngo niko bimwe nk'abantu b'abagabo s'il vous plaît muze mubiha agaciro gakeya cyane mu kagira Imana muze mubiha agaciro gake cyane gake rwose inzandeba n'abantu abenshi bakunze gucaringa kuri WhatsApp iyo ubonye ikintu kibi akaba ari cyo bohereza ahantu henshi cyane kuruta kohereza ikintu cyiza kwandi hantu njewe uzo mwizo zongora gukora none zongora gukora bere kuko naje ntuze WhatsApp rero rumeur so itandukanye n'ibintu bitari rumeur vraiment sizi ko hari bene wacu bari inyuma y'iriya ntambara sinumenya uko nukuri kuko ntabarimo simbizi kabisa simbizi ko abantu barimo ahari abantu bo bakekera abantu ubundi yoshaka gutuka ubundi umuntu yoshaka gusaza ubundi ukavuga utyo ariko ari rumeur ari ikintu wema wenyine kugira gutukisha ubundi ivyo ndabihamya no mu gihe gahari tutarabona ga preuve tudafite ikintu kigamye ngo dore nuko bimeze dore nyana kabirimo takwa twomulamu tako twovuga ngo ariko rero bene wacu wo bibamwe bato bibamwe abaturwanya bonyine ubwabo nabo bafite imbaraga zo kubikora nico gituma nje ndatinda kuri bene wacu ndatinda kuba bakora biriya bintu kuko nzi ko nabo ubwabo bafite imbaraga zo kubikora donc sibiri bo shakisha ngo ngaruke ndebe mu mbere mu wanje ngo none mu bana banje cyangwa n'umugore wanje wabikora kuko uwozo wabikora nawe afite imbaraga zo kubikora kandi azana bivuga na ibindi zerekeranye akarere nabisobanura ndagira ngo maze kubisobanura iwacu ndihabaho mwabagabo iwacu ndihabaho mwabagore batuvuga nabo iwacu ni mu ndego umuntu ngavuga kwaza gaturagira umuntu akagenda aho ubonye ubwasuka agenda uragira ndakuba basokuruza bavuye simbizi bazamukana uruzi bita ngo ni Nile pardon bazamukana uruzi bita ngo ni Nile sero ko histoire vuga barazaga baroha baragenda iyo kitaja kuba kiriya kibira cha Equateur cyabagabo uwo baragiye none butwa twarahurutse turi muri za Gasayere siga turagira rero iwacu ni ndege iwacu ni ikintu kitagiragira iwacu niko mu muri mwereza mona wacu twagiragira ibupfurero hantu bo mu bibangwa abantu bose baje gusoroma mu imbogeri n'ikido kuko gwara uruzitiro hari ahantu hari imbara twaratemye nk'abana duhoha nyuma hamera imboga abagore bakaja gusoroma Kongo ni kimeze none nitwaba abagabo iwacu tukafata nitwaba abagabo tugategeka iwacu igihugu kizatungana nico kizamara intambara no gushakira kuvuga ngo nyanaka tikiraba isolution indwara ntizikizwa no kwituka indwara zikizwa nuko wangoye umuti wayo ndongenda garutse honorable nijewe Josh Irakiza ikibazo cya mbere nafite abagisubije n'ikiriya cyana twira ya conflit yari iwacu n'imbara intercommunautaire cyangwa se n'imbara cya Sorejo izo simbigaruka wabisubije nazumvise kandi wakoze hanyuma icyo nashaka kubaza ni uburyo dukora ubutabazi dusaba ubutabazi ndafatira cyane ku rwandiko rw'ubushize aho Mahoro Peace iriya shyirahamwe ry'abanyamurenge batuye muri Amerika bandikiye Nations Unies batabaza bakora amatransmit copy bayikorera perezida wacu Tshisekedi izo zabikwiriye niwe ubazwa igihugu bayikorera amafosa afkidsit nazo zabikwiriye kuko ahagaraye African muri kino gihe rero icyo nashaka kubaza pourquoi kandi nubwo atari wewe wabikoze ariko wewe ngufata nk'umu analyste pourquoi bandikiye Paul Kagame nawe pourquoi bakoze transmit copy kwa Paul Kagame ariko ntibayikorera abandi b'ibihugu duturanye kandi nawe ari abaturanyi kubera iki bahisemo directement Paul Kagame eske ni kwa kundi duhora twiyambaza u Rwanda buri munsi nkagaruka ngatekereza ntese ibi byo kwiyambaza u Rwanda buri gihe sito bihora bidukwegera ibibazo n'abaturanyi n'abakongomani bene wacu urakoze cyane Josh urakoze Irakiza urakoze cyane kumbaza ariko hari umuntu waba propose haruguru arambwira ati none uze mwivuga izina wanambwira ngo nduwahanya nakazaza yifasha naje kandi uko nyine basida kubwira ngo iki aho gusa ruhavuga nano n'izina gusa riziro nyiraryo wazumbwira utije Joshua Irakiza iwacu nahanya nakandu umunyana kashanga data yitwa nyanaka basobenshi abakiri bato basesero bamenya ariko nomenya basekuru abadawa bagabo bakuru bari ku murongo bono bamenya
urakoze kumbaza urwandiko rwa peace mahoro singusubiza ku magambo maremare icyozi gusa nuko rwagize impact nuko rwagize ikintu cyiza cyane u Rwanda rwirefere ibinyamakuru z'u Rwanda zirefere kuri kiriya rwandiko Kinshasa ubutegetsi bwirefere kuri rwandiko ndetse n'ahandi kuri Nations Unies ko habaye reaction kubera rwandiko donc icyo bagikoze neza rwose kandi turabashima kandi barana abasore nibashaki batwebwe nazaga ngenda jewe New York mbuyuvira nkora muri groupe New York ngenda gushaka abantu ba Nations Unies nije nyine kuko nije nyine warufite nimura udufaranga tuje twa financement tubagamikora ariko ubu ngubu none tumaze gukwirakwira isi yose abantu aho abari mu France bogera hano kuri Kedose neho hari ministeri y'ububanyi n'amahanga abari mu Birigi bohaje abari mu Hollande bohaje abari muri Etats-Unis boja Washington abari muri South Africa boja Pretoria twogenda ahantu wese kandi tumaze gukwirisa kandi ubwo butabazi ndaza kubugera aho ni hamwe bugomba kuva kubera ko twataye igihugu tukaja kure umuti rero none tunawufashe gushakira iyo twahunze izo ndabijamo cyane donc mahoro yakoze neza cyane rero muri shuwa y'abantu bandikira vraiment muvandimwe sinakubesha ngo kubwire ngo nungu simbagaya kuko baba bafite rezo yatumye bandika simbizi kandi sindaganira nabo ngo mbabaze ngo gito bamwandikiye nyanaka mahoro gani association bo ni y'abanyamurenge ariko babarigengaga kandi je sinduwa iyo baba hano ndi mu Buraya nari kubaza iyo baba Kinshasa nari kubaza ariko rero mu gihe mahoro yari mahoro yo muri Etats-Unis izo ntacyo novuga sirobaza ngo tutamwandikiye president Nyanaka tutamutanikiye Nyanaka wundi uriya mwamurekeye icozi nuko byazanye impact kandi impact nziza zozana n'izindi zitarizo zozana n'ikindi kintu kuko iyo wandika cyangwa ukora ikintu uba witegura kuko gishobora kugira ingaruka nziza cyangwa kikagira ingaruka mbi nuko nanje mfite ikibazo nitwa Ngenganyi tuye hano muri Kenya kibazo mbaza nyakubahwa Milere nzokurura umunyapolitike tukiri n'abana batoya niwe umunyapolitike ndayirango mbere y'umunyamurenge twari twumva bavuga Milere tukanishimiye kukubaza ikibazo mbaza ni ibibazo bijanye na minorite kuri kibazo cyacu ubundi itegeko rya demokarasi rivuga ko minorite idashobora gutegeka ariko kandi no gutotegeka ikaba protege cyane abantu bakayiprotege ese je icyo mbaza kuba kandi turi minorite ariko tube protege nuko tutemewe nk'abakongomani nk'abandi cyangwa nuko ari leta ifite mu ruhare kugira ngo biriya bibazo bigume bikomeze bihari iwacu asike minorite iziba protege ariko bikantangaza kuntu abantu bacu bashira ibintu bigashira amazi agatwirwa abantu bakangazwa ariko leta ya Kongo yabibona amahanga ari kubibona kabisa abantu bacu twagerageje gutanga amalantation handi hose za manifestation zarabaye mu za Burayi muri Amerika n'ahandi ariko tukabona leta ya Kongo ntibigiramo volonté ese uko muzamubibona gute kibazo cya kabiri sinzi nimbaro wakibajije ngatwe none nkibaza ni ibibazo bisanye ni n'amacakubiri ubundi abantu yari bake barangwa no gushira hamwe kugira ngo bagire imbaraga ariko turi mu kumva audio yo tumva no kuri audio twumva n'abantu bamwe bandika ukabona mu nzego zo hejuru kukwanya musa n'abantu bafite amacakubiri se amacakubiri muzamubona ahaba cyangwa se nimba haba ni iki gituma abantu bumva kwandika biriya bintu cyangwa se nimba hari ni iki gituma muto kwicara hamwe ngo muganire kugira ngo mushire hamwe turebe ukuntu tubona solution y'ikiriya kibazo nyakubahwa Milere nitwa Haganza ukomoka mu Minembwe ndi Nairobi niho mbizigiye uvuze ko wabayeho kera numvise politike ya Kongo yize uko ingoma zagiye zitsimburana ushobora kuba warabonye n'iki muri zo ikibazo njewe nshaka kukubaza ni kimwe gusa kugira ngo uze kunsubiza niki cyokorwa kugira ngo
impfu zibabaje z'abanyamurenge n'akarengane ko kwitwa abashyitsi, cyane ko twebwe turi batoya ko kugira ngo umuntu akwita umunyarwanda, akwita umushyitsi waravukiye muri Kongo, waravukiye mu Minembwe, so yarahavukiye, sokuru wawe yarahavukiye, sokuruza wawe yarahavukiye, akakwita umunyarwanda utazi. Ibyo bintu biba bitubabaza nk'urubyiruko. None ko wagerageje gukora amajyambere ateza abanyamurenge imbere, mugakora diplomasi mu buryo bufatika, mwicisha bugufi, cyane nzi ko unakijijwe, izo nzira zose ko zananiranye kandi ukaba wavuze ko ushaje, niki mwokora k'abanyepolitiki b'abanyamurenge, k'aba leaders b'abanyamurenge, kugira ngo abo musize bazobeho bareke gukomeza kwishwa n'akarere kudasambuka mu minsi itarenze 50, ibintu byose byagezweho bikaba byarangiye. Ndagira ngo tubwire icokorwa kugira ngo generation musize zizobeho zereke kurangira, tureke guhora twishwa, tureke kuba impunzi. Yego, urakoze cyane ngo bitangenganyi, urakoze. Ngenganyi sinamenye niba ari ngenganyi, niba ari abatwari, niba ari abandi simenye, ariko bo izina rya ngenganyi ndarizi. Sawa, ubaje neza cyane. Minorite ahandi baprotege, barayifasha, barayiprotege, sinzi ko nyavuga mu rurimi rwacu. Utariko twebwe muri Kongo so dusanga ari ibindi. Exactement, icyo nicyo kibazo twahuye naco. Twebwe twabaye minorite kandi tuba exclu. Muri Kongo hari izindi za minorite, hariho abandi bantu bake cyane kuri twebwe, ariko abundi banzwe, abo barapikiriwe na yari boko bari mu bandi. Ni nkuko abantu muri famiye ngo kwa nk'imfuzi, umuntu wapfuje abavyeyi mukamwanga, mukamuexclure, mukamukubita, mukamugizayo, niko kuko tumeze twebwe. Mbega minorite ifite icyo bita faiblesse ni fragilité, iroroshe cyane, none bwikubise umugeri wikoreye igitangaza. Nico cyo cyabaye muri Kongo. Ibigani byose turwanya, nibuvuze ngo uzibona umunyepolitike wa kera, nanje navuze mbere ntangira ko ntari n'umunyepolitike namba, ahubwo nizo natangiye ndwanya. Niba bizo bazabita politike rero ndabyemera, kuko nizo gusa nizo zatumenyerera nkajya muri izo bintu, no kugira ngo ino minorite tuyiprotege gusa, kuko itegeko ry'igihugu ryemera guprotege minorite, kuko amategeko mpuzamahanga nayo yemera guprotege minorite, kuko twebwe tutabaprotege. Niyo ntambara yanjye nagiyemo, niyo n'ubu ndimo ndashaje kandi niyo saziyemo. Ndifuza ko wengenganyi ufatiraho naho aho nsigiriye ibyo nakoze nabo kabireka ugakomeza ukora neza. Izo niko nakubwira. Division nabishubije ndagira ngo nabandi babashije koze ngira abantu ko baraza wala mutakaza kandi ntategera mu audio yose ibintu zatambutse. Division nabishubije rwose nagerageje division bon hariho division zimwe abantu bakeka kubera ko jewe mirere batimire ntazavuga rumwe na nyana akabatukura n'ububazo z'iwacu ntibahuje. Izo nugukeka hakaba n'ibindi hari zo kuri, kuko jewe nyine ngiye kuri radio nkabivuga iyo bari division nyine igaragara, ariko se tufatira kuzavuzwe ibitavuzwe tuzihorera. Ibyo abantu bakeka bareke kubikeka. Nyamara reka subiremo niko nasubije mbere, ntabwo division mu bantu zizabura abavandi kaba twarageze mu ijuru. Habe naho wambaje wowe muri Kenya murahari muri benshi cyane, uwo mbere se murahuje, amakanisa yanyu mufite aho ngarahuje, ndabizi ko dahuje. Rero aha abandi bari no mu nzu no mu rugo hari abataza bahuza wa mugabo. Rero division zahoraho, ariko tuziheza agaciro gake, ntaba arizo tuguma kuvuga cyane. Niba twumvishe audio bitashimishije, iyo ntaba ariyo nshiraho imbaraga cyane, shira imbaraga ku kintu byakizana gukizi wacu. Murakoze cyane bwana Minister Mire. Ku giti cyanje sindakubona amaso kuyanda, ariko mu mari code zawe, declaration zawe nzanumva ndagukunda, kamivuge muri ubwo buryo. Murakoze cyane. Nitwa Musavye Gakonga. Kera biwacu bari baturiye za Rurambo, ariko nyuma twaje gutura muri Vyura. Nishimiye ko mwabashije kwemera ubutumire tukaba tubabonye kugira ngo tubashe kubabaza ibijyanye na division no kutumvikana. Ngira ngo byo mwagiye mu bisubizo twategereye kandi mwakoze.
ariko gusa hari igihe umuntu yibaza kuri ico kintu niyo mu buryo murimo mubisubiza harasa naho hatarimo mugaragaza neza umuco wavyo ya divergence mu magambo byo birasanzwe no kutumva kimwe ariko icyo ntumva gusa ni kimwe naho bigera ubwoko gusambuka gushira abantu batarumva ikibazo kimwe hari ibyo wanakomoje uravuga ngo ibintu byemera abantu bemera ikintu ko ari amacakubiri iyo batangiye kubishira mu nyandiko iyo zanditswe iyo bivugwa ibyo ntibikiri ibanga mu bwoko ngira ngo hagaragara ama declaration y'impande zimwe zikontrediza izindi ibyo ni ibintu byagiye bigaragara ariko njyewe nabazaga hari inama yaherutse kubera Kinshasa kandi yahuje abanyamurenge benshi ntekereza ko mu by'ukuri hari ikintu kandi namwe mwari muyirimo niki cyaba cyarizwemwo gishobora gusova ubwoko niyo mutari leta ngo mufate imyanzuro ariko niki vyibuza obaze gishobora gufasha population kugira ngo babashe kubaho muri security. Urambabarira cyane ganza natinze gusubiza nagize ngo nagize audio yantengushe rwose audio yantengushe yewe wambaje neza cyane kandi si izo nagize ngo icyo kintu nagisubije icyo twakora ni ikiganza ijambo rya mbere tugire pressure kuri Antoine Tshisekedi niwe ufite itegeko niwe uhanguwe niwe itegeko nshinga amateka constitution imuhanguye kumaraho intambara bene ziriya rero adahaya bikora niwe wenyine dutunga amatorshi niwe wenyine twerekezaho ibitiki byacu niwe twerekezaho intonganya zacu niwe twerekezaho amarira yacu kuko niba twishwe n'uwundi muntu turusha imbaraga ariko ntadutabare ubwo rero niwe uhatwica njye nicyo gituma navuze ngo niwe tureba wenyine ibyo ni ijambo rya mbere ijambo rya kabiri ni ukugira guverinance nshasha tugahindura imitegekere tugahera kuri ba gapita biwacu bo mu moko yose gasiko mvuga sivuga mu wacu wonyine nzi tugahindura imitegekere ya mitegekere ikazana ubundi buzima busha mu bantu umuntu ntabakireba ikibazo kuko ari uvuze ari ubundi baturanye wiwe ariko kabona ikibazo imvura itaguye twese imvura ntiba yaguye ubwasi bwabaye ubwasi bwabaye bukeya twakerezwa takerezwa nga twatuze rero simbona ikibazo ko gitewe na voisin wanje kabona kuko ari ikibazo canje cyangwa se tugifitanye muri rusange dutunga amatorshi ya Antoine Tshisekedi kuko bivuze ariwe tuadresa lamentation zacu amarira yacu yose ariwe tubaza nyuma duharanire kugira governance ibi ngibi bisabye ngo abantu babe muri politique ariko siko mwese mbifuza ngo muzabanye politique simvuga ngo politique yihindura gusa ndaja kubivuga ngiye kurangiza hari ibindi bintu wese wakora buri muntu wese aho ari yakora kugira ngo muri Kongo gindu hinduke iyo mbinduka nizadukiza twayishakisha amasaso rizashobotse twayishakisha discours rizashobotse ariko hariho n'ukundi twagerageza wowe wagerageza jewe kwananiye kugira ngo bigereho nizo nzira zibiri nakubwira Felix Antoine Tshisekedi perezida wacu akoreshe ibyo itegeko nshinga amateka ari muhanguye ikindi duharanire kuameliore cyangwa se gutunganya ibitagenda neza mu mitegekere y'igihugu hasi urakoze nkuru nziza nsanze ku kabazo kawe ndagira ngo nawe nagasinze none nacibagiye simbizi ubaje neza cyane nkamwe ba ancien maze iminsi muri bira bintu ikibazo kiva he niba uzabasha gusoma memoire yanditswe n'umuntu bita Muzuri Gasinzira se yitwa Pasteur Semagagara sinziri bakibaho muri ababarira ndamuheruka kera kandi sare Muzuri turaturanye ariko sinibuka no bane yaribagiwe none musaza yo barashaje peut-être Semagagara Muzuri yigeze kwandika memoire nziza cyane naje ngo nari umunyeshuri icyo yarangije muri université mu mashiyandika muri histoire yandika hejuru y'amakofi yahariye 422 yanditse memoire yanshimishije kandi memoire nasomye nziza uwo bwa mbere namwandikiye niba no kubufelicita ubonye uburyo uzosoma icyo gitabo iyo memoire ya Muzuri Gasinzira en tout cas Samson bamwita Samson Muzuri Gasinzira wasemagagara ubonye uburyo wabonye iyo memoire yamufasha cyane irimo historique y'ibintu kuntu zatangiye izi wacu kuntu zagenda bizahekeye aho bizabigenda byiyongera ubajije umuntu wundi w'umunyamurenge wavutse none yovuga ngo abajenesi bazagira gute ubaza abandi bamayimayi bakavuga ngo abanyarwanda bazagira gute bagasanga ibintu bivutse uwo munsi ariko hari ukuntu zagiye bikurikirana niyo mpamvu twebwe kuri none n'ejo narabivuze ndagira ngo mu biganiro nagiranye ejo n'abantu iminsi umwanya muremure cyane
twahisemo ubwo twarikije turavuga ngo noneho bureke tugire dushake sheferi za sheferi zacu zavuyeho kera kuko twebwe abenshi zaturega mbega baratwara anteregiyeme shiriyeme ngeza avuga ngo baratwara nubaza mbabeshera ariko kandi ko bazabavuga bonyine ukwangaga umuntu kuvuga n'aba bakwanganye rero kandi akavuga ku mugaragaro asa nakugamba turavuga ngo none karako dushake gasheferi nako bwa ya mami yacu twabuze none nako tuyashaka kugira ngo turorega ko tuba bene barya bene ngira igihugu ko zasoza muri turi bene ngira igihugu bati niba mwari bene ngira igihugu nimutwereke sheferi zari ko abandi bose bagira sheferi yayi bati sirego izacu twatwara zitaye nizo kwa dufite abazungu baje bangiyeho reka rona ko tuzisobe tuzigarurirwe kuko ni haki yacu twara zigiraga uko iyo gani kimwega mu bihaye bikorwa none ariko sindababwira ngo niyo solution kuko icyo ngicyo cyosabwa kikamura cyangwa kikaboneka uko nuko nguko donc ni birebire ibintu byo kuvuga ngo niki ibyo bintu biva hehe simbizi ariko kuko nokubwira naje ndi umusaza naje gusanga ikintu tukareka mvuge gutyo abatutsi muri karakarere ntidukundwa cyane ngako abatutsi ntidukundwa cyane kuko aho turi hose so tugira ibibazo eske tubifitemo uruhari icyo ni ikibazo two kibaza twese eske n'abandi baswanga gusa cyangwa nako dufite uruhari icyo ni ikindi kibazo kwibaza wabaje utese abari muri leta gito bayirimo yewe icyo kibazo twaracize muvandimwe twakigize mu minsi 35 dwa tukivuga turabona ko solution kuyivamo turabona kuko habe naje nje ukubwira njewe nari mu nta cyama navuye no kubona FRFC nikibamo shise hariya narakoze nta cyama ndimo ngo mare kumyaka 2 ngenda muri PPR ni cyama cya president Kabila sinagiye mu ngoje gushaka kazi oya sinagiye mu ngo ni nyungu nyanaka twartuziranye n'ibindi yigeze kumpeza ambwira ngo reka mfate naramubwiye ngo cyo shaka ni nyungu y'ubwoko bwacu ibindi uzabimpeza nyuma ibibazo zabaza ngo niko namubwiye muri 2006 nakigiyemo ariko ngo reka ngendemo none mugesa tugira débat à l'interne zegerageza kuvugana ukuntu barimo aho bazabagamba abanyamurengeza ngerageza guhindura ni naco bituma n'ubundi no muri cyo cyami yo mu myandikire muri cyo muri débat izo nzabivuga iyo ngiyo suko mvuga ngo hari cyo mbindura ariko kamemeza mvuga hakaba n'abantu bavuga ati uyu mugabo ko aravuga uko nukuri donc nagiyemo ariko ngo cyo mbindura ku bibazo ziwacu sinagiyemo ngo gushakamo inyungu ari na leta none kuyibamo zoba bikidufitiye inyungu kandi natwe ko novuga bavane mu abayirimo sibifu oya sibifu uhumure uko ari ibintu bimwe tuvuga hangaha kuri internet ariko uhumure abayirimo nabo sibifu uko sibifu uko natwe turabagabo wakoze cyane kandi wagaragaje kubikinaho no kubivuga uko bimeze ariko nyine kurabisubiza nk'umunyapolitiki nta n'undi wese na Kisekedi ngira ngo adukwemerera umurongo nuko tubwira ko nawe ari mu kugaragaza ari mu kubwira amajenero akabwira amakapiteni ariko byaramunaniye ese nk'ibyo byose byagiye binanirana kandi nyine amasolution n'ibibazo uko bigenda bikurikirana ariko ngenda mbona kenshi abantu babivuga mu magambo ndetse abandi bakabyandika bakavuga ati nta wundi muti washoboka hari usibye gusaba igihugu kigenga no kwikukira kwacu niyo ushobora kuzana amahoro arambye ku banyamurenge umuntu akavuga ati se uko kugira igihugu kigenga tutavuga rumwe n'abafurero tutavuga rumwe n'ababembe n'ariya moko ndetse na leta ya Kinshasa yonyine tutashobora kubyumva kimwe n'ibihugu duturanye bidashobora kubyumva kimwe ese icyo gitekerezo abakizana bari mu buyobe cyangwa bari mu nzira yaduha amahoro? Murakoze cyane ikiganiro cyiza umuyobozi wacu uri kutugezaho turagushimiye cyane. Cyambere yenda gushimira kuko uri mu bantu bakoze ibikorwa bikomeye muri kariya karere k'iwacu ka Kindondo cyane Indondo kugira ngo nitwe tuzi twamenye imirere kera bavuga ngo niwe wazanye ibirayi n'ibigori bya Rwoye. Warakoze cyane, iyo ni contribution nini wakoze mu karere kugira ngo abantu bakize inzara. Nubundi Kongo nuko ari igihugu kidashira mu gaciro ariko wari kuburi mu bantu bakomeye muri Sud Kivu, ahubwo wari kuzaba guverineri utavaho kuko wari ufite iterambere nyine no gufasha abaturage, kwita ku baturage.
icyo kintu wakoze rwose Imana izakiguhera umugisha, kandi ngira ngo yaranawuguhaye n'ubundi kuko wakoze ibintu bikomeye. Ikibazo cyanjye mfite ni iki. Watubwiye ko mwagerageje gusobanurira leta ya Kongo muyereka uburyo inzira zose yanyuramo kugira ngo ibashe gukemura ibibazo biri iwacu, kandi murabizi ko leta ya Kongo twavuga ko ifitemo uruhare, simbizi wenda niba ariko namwe mubibona, cyangwa se twavuga ko ifitemo intege nkeya mu gukemura ibibazo biri iwacu. Ariko mwayeretse inzira zose, mwarayisobanuye, twarabyumvaga ngo mwagiye kubona na perezida, guhera kuri ba minisitiri Ruberwa, ba Nyarugabo, namwe ngira ngo mwarabonanye na perezida, mwagerageje kumusobanurira ikibazo ko giteye n'inzira banyuramo nka leta kugira ngo ikibazo kiri iwacu gikemuke. Ariko izo zose watubwiye ko leta ntacyo yigeze ibikoraho ngo irangize ikibazo. Ese nkamwe bayobozi bacu, nimwe mufashe ibendera ryacu ry'abanyamurenge mutuyoboye, mu buryo mushobora kuduha umurongo twagenderaho nyuma yo kubona ko leta ya Kongo nta kiri gukora, ni ikihe kindi kintu muri gutekereza cyakorwa kugira ngo iwacu tugire amahoro arambye? Kuko niba mwaragerageje kwinginga leta izo nshuro zose, mwabonanye na perezida n'abaminisitiri n'abandi bose n'abasirikare bashinzwe umutekano w'igihugu, ntibagira icyo bakora. None murumva ni iki gisigaye gukorwa kugira ngo ababyeyi bacu bareke gukomeza gupfa hariya bicwa n'utambutse wese? Reka nsubize, mbonye mfite ibibazo nka 4-5 by'ibirarane ndabibaza, noneho se twitondera kugira ngo naje ntegera amaudio yose. Reka nsubize Mutambi, nyamara wagize ikibazo kirekire cyane, wagize ikintu kirekire gitwaye iminsi 7, urumvaga abandi baba basho mpaye nkora bo bababona, ariko ngiye soma mpaye yaregistre ntibabibona, ariko wabaje neza cyane. Reka mbirezime ibintu zo gufasha iwacu, uza wibwira ngo ninde uzobafasha? Ninde muntu utanga ifaranga, niba ari umugira neza, niba ari ugira gute, ngo aje kubaka ahantu wabahaye barwana? Ibishoboka koba gusanasana ngo reka tufashe utuntu dutobera kunguku zaranageragejwe. Ni nayo mpamvu wumvishe mumfashanyo n'ubwo izo faranga zaje kwibwa, ariko leta yaje kongera izindi nkeya, bariko bavuga ngo ibura dufashe barabara. Ariko none kuba ngo twubaka amazu amahoro atahari, ninde muntu woza none ngo ngiye kwiyanga ngo nubaka amazu ngire gutengere gutabantu bagaruke no kubaka bubaka asenwa? None ico sinibwira kuko imfashanyo irasabwa. Ariko rero nuyitanga na wara hesite arapfunyika arabanza agapfunyika bati ni gute ngufasha ntange ikintu kijya kononekara. Ibyo zo mfite ngo experience ndabizi ko ariko byavuze. Irindi jambo wavuze se iriya genocide, wavuze ibintu bya genocide, uravuga ngo ngwiriya preparation cyangwa wavuze ngwiri kwirembo. Genocide yokorwa mu kwezi kumwe, yokorwa mu mezi 2, yokorwa ku myaka 1 cyangwa ibintu byabaye mu Rwanda. Hari nuko yakorwa ku myaka 3, myaka 4, kuko iturujo rojo n'uwakubikira yarezwe ibikere genocide. Sivuga ngo iratwegereza yamwese ngira ngo imaze iminsi yaratangiye, imaze iminsi zikoreka, niko no kubwira. Urongera urabaza se tuzi ko leta ari yaduyi wacu. Mvuze ngo leta ni yaduyi, mvuze iyo leta iba yaduyi ni kuvuga ngo buri ni entre guillemets, niko nabivuze. Utadukorera icyo agomba gukora ni leta, kandi rero mu gihe leta adakora icyo agomba gukora uko ntadukunda. Voilà kono. Reka nsubize wambajije Musabyi, yambajije simba nashaka audio yiwe ko nazamuka hejuru n'isaka sinyibone. Wabajije se ibintu wantu kumva kimwe ndagira ngo nabisubize kuko ngo twumve ikibazo kimwe byo ndagaragaje kubisubiza, ariko mbona ikindi gisubizo kirituzo maze kuvuga 2-3 kuhanga amaze gusubiza ico kibazo. Ariko ico twakoze cy'ingenzi Kinshasa, reka none ndaje kubikoreza kuri WhatsApp nguheze ya declaration ufite. Twakoze ikintu cyiza cyane Kinshasa, twabonye umwanya muto gusa, wari muto, iminsi 2 si myinshi ku bantu bavuga ibibazo bingana kuriya, ariko kamwe twagerageje kuvuga gushira ibintu bizadufasha iwacu. Twavuze ibintu bizadufasha mu rwego rwa politiki,
dufasha ibintu bizadufasha mu rwego rwa humanitaire n'ubu ngubu byose birakomeje ndabikugezaho muri inbox muri declaration twakoze n'ibindi bihabikoreka none vraiment ndumva ari sawa kabisa sintacho niga ya Kinshasa hari bimwe twagerera kuri byose ariko kamwe twagize umukero wala cyo nashaka kuvuga kansubize witwa Gatungo urakoze cyane mvane murakoze iki kibazo kikunda kugaruka cyane kandi ndavuga ku bugufi abajenerali dufite si abajenerali b'abanyamurenge niba dufite generale Nyanaka ni generale wa Congo si generale w'abanyamurenge tugira abajenerali ni aba Congo grade bazihabwa niba na president niba nande azibaha ngo bakorere Congo ntazibaha ngo bakorere ubwoko ibyo ni rimwe ibya kabiri niba umujenerale ari umujenerali ukomeye ntategetse gatrupe y'abanyamurenge oya ibyo ni kabiri ibya gatatu niba umujenerali ari umujenerale ntagenda ngo ndi umujenerale ngo nimuze ngo reka mfate ngo ingabo Nyanaka ngo nimuze cyo kurasa Nyanaka muze itegeko rya leta bibaho n'abajenero ariko bategetswe tabazana n'abajenero ariko bategekwa na leta nico gituma twavuze Antoine Felix Tshisekedi abajenero bacu bahanguwe gukora ikintu baragikora batagihanguriwe bo gikora nari kirazira taba kiri general kirazira nta mujenerali ukorera ubwoko bwa mujenerali azakorera igihugu cyose donc muze muvuga abajenerali ariko mugaruke general arakorera Kongo ntakorera ubwoko bwacu bwo nyine b'abanyamurenge tugize ngo tunagire byo kuba ari ukubayoza mureke duhese leta n'ubonye ndabwira se irahekanye izoheka twashize uko nukuri ariko mureke duhese leta ariko tureke gufana abajenerali ngo nta kintu babakora none barakora nguko icyo bashinzwe gukora nicyo bategetswe gukora kuko araba ni watumwa n'abantu bakoreshwa si abantu bakoresha voilà reka nsubize Albert mbere yuko ntegera audio ya Ben urambwira ngo ndasubiza nk'umunyepolitike ya pole sana vraiment malheureusement sinzi ukundi nagusubiza singusubiza ukundi ndafite kandi nta kundi mfite naguhisha uko ngubuye n'ukuri ntako mfite kandi niko nakubwiye ni ndeka bisubiremo ntabwo ndi umunyepolitike oya rwose kandi wewe ubaye ufite igisubizo kitari cya politiki ugipropose njyewe nzacemera ariko navuze nubona ndacyanze nzaba nakoze politiki ariko nubona ndacemeye nzakwemerera nta na mwanya mfite none kandi si ukuvuga ngo ubwo ufite si ko ndashinja leta ikintu oya kabisa oya donc ndemezanye nawe kuko izo mbahisubiza ibintu bivuye ku mutima wanje nizo ntekereza nubwo ndavuga ngo ni solution pratique ariko nikakonsubiza ikivuga ngo cy'abantu ngo barashaka igihugu cikukiye c'est un peu compliqué sinzi niba uzi uburyo bimaze kuvuga ngo ubone igihugu cikukiye simbizi niba wumva uko bimeze sinzi niba kuvuga ngo uri kurashaka igihugu cikukiye aho uzotwara umwanya ngo anagute sinzi niba uzi ngo uzotwara muwaye zingana kabisa ibintu bingana sinzi niba ubizi ko bitokorwa n'abanyamurenge bonyine ibyo kubwire ko bidashoboka ko abanyamurenge bagira igihugu cyabo bonyine d'abord kirwana ngo bagifate ngo bave ngo bagiciyemo bacemo kada yandodose hari hasa n'icyari kiri hejuru y'igiti bisabye ibintu byinshi cyane icyo ni ikintu kigomba no kuvamo n'ubu abandi bazaturwanya bakavuga ngo na komine ko murayishaka kugira ngo igihugu cikukiye ni ukubeshya ariko ibyo ni ijambo ritagomba no gutekereza umwanya muremure njyewe kuko mbora mbivuga n'ejo bavuze umwanya muremure cyane Kongo twananiwe kuba ba federaliste njyewe ndi federaliste ndifuza ko amaprovinsi ya Kongo amaprovinsi yakomeye afite ubutegetsi bukomeye barabyanze ibyo sinjyewe propoje wa mbere zakoze muri conference nationale souveraine hariho amashaka menshi d'ailleurs Kongo yagize icyo bita option baravuze ngo tube federaliste nyuma intambara ibaye baravuga ngo ikintu cya federalisme nikiba ngo bazoba bagiye kubonkora igihugu abandi bakiyaneka bivamo baja mu bintu za decentralisation turakora ariko Kinshasa yanga kurekura ubutegetsi nayo iratunanira tunanirwa rero icyo bita ngo etat unitaire kiyihari none uvuga ngo dukore twese tureba Kinshasa yaratunanira tunanirwa federalisme tunanirwa na decentralisation forme zitatu z'imitegekere zombi zaratunaniye tituzi ko nshakubwira ko umwana wahiyemo kwaho ngo azabura hafatwa Kongo ibuzayifatwa nta kundi kandi dusubira ku cyami nayo ni cyami nacyo ni etat unitaire centralisé titwabishobora uko naje muvandimwe sinkubesha ngo nukukundi ibyo byose ko ari bitatu zaratunaniye nyamara kuvuga ngo twenyine ngo dushaka igihugu cikukiye kuri none unabivuze ubushaka sinzi ko ubumenyi uhavuga sakute trop cher bifite ni igitekerezo kitari cyiza namba
ni ubuhe butumwa waha impunzi ziherereye muri bino bihugu duturanye uko zakwitwara muri ibi bihe ndetse n'icyo zigomba gutegereza nyuma yabyo? mbabarire kugaruka gatoya. hari amafaranga leta yageze mu minembwe, delegasiyo yari iyobowe na Kamere na Azarias Rubego yari irimo n'abandi tibuka, basiga batanga imfashanyo y'amadolari agera mu $500,000 barayatanga. ayo mafaranga yaratashe cyangwa ntiyatashe? nimba ataratashe hari imbogamizi mwamuzi yagize yoba yaratanze akaribwa, aricyo wabubiziho? murakoze cyane. murakoze cyane bavandimwe, reka dufate akaruhuko gatoya tuze gukomeza n'igice cya gatatu.